bamaze imyaka itanu ariko uriya mugabo yarago umugabo yemera agahunga urugo rwe ngo atanga nawe ariko umugore aracuragura ni ukuri ku Imana indi ucuragura uriya mugore eh azengereje uriya mugabo Ikibazo cy'amakimbirane hagati y'abashakanye ni kimwe mu bibazo bifatwa nk'intandaro y'impfu za hato na hato hagati y'abashakanye aho umugabo ashobora kwica umugore cyangwa se umugabo akaba yakwicira umugore ahandi ni mu mudugudu wa Kabeza mu murenge wa Ntarama mu karere ka Bugesera aho umugabo witwa Theodore avuga ko yafashe umwanzuro wo guhaguruka mu rugo rwe ngo agasiga umugore n'abana babiri ngo biturutse ku kuba umugore yaramurazaga rwa ntambi icyifuzo ko ari ugutandukana noneho rero ndavuga ino kugira ngo ngewe ngenda abana bajye guserera ndaho kugira ngo wagenda abana asererane nabo reka ngembe ngiye hanyuma ubwo tuzareba uko bizagenda nyuma yuko kweza baramubwira bati noneho uzajya uza kutubwira uko bimeze ntabwo yigeze ajyo ninge wajyagayo ngezaho rero mbona babiciye amazi barabyihoreye ntanjye ubwo ndavuga nereka nituriza ngewe uko cyifuzo cyanjye pe nifuza ko twatandukanaho kugira ngo nubundi ajye ahora aza ntwara ibyanjye nk'ubwo ejo bundi ngo yaragiye yirarira ahantu abana batabaza nijoro baraza baratabara abantu baratabara ubwo nabwo ngo sinzi ukuntu bamwibye matera ibyo simbizi nibwo rero yafashe umwanzuro ngo wakuzamo hano ubwo ni ibyanjye navuze nereka nikuriramo ibyanjye nimugoroba hari n'abayobozi ushinzwe umutekano n'uwisi umubwira afungure nkuremo ibyanjye bitarabura kuko ibintu byinshi agenda bigurisha hanyuma inzu niba yayikunze ayigumemo nkundi nge nicyo nashakaga ni mugoroba ubu icyo ushaka ni ikihe ubu ibyarimo yanze ko mbikuramo ni ibiki harimo ibintu byinshi kuko ikintu natwaye ni imyenda n'inkweto usibye kuba uyu mugabo ashyira amajwi ejo ratabaza avuga ko umugore yaje kumusembereza ku ruhande rw'abaturanyi nabo bavuga ko ngo uyu mugabo yabonabonye bagasaba ko ubuyobozi ngo bwakagombye guhagurukira kino kibazo dore ko ubuyobozi butungwa agatoki mu kugenda biguru intege mu gukemura ikibazo cy'amakimbirane hagati y'uyu muryango ntagira umupangayi umupanga aramwirukana umwana ngo ntiyatarabukira kwa runaka ngo baramuroga uriya mugore ahubwo muri uriya mugabo mukwere umuvugizi ahantu ariho hose turabatumye baze rwose bamukemurira ikibazo arababaye cyane n'ayo makuru yanjye nari mfite bivuze ngo nubwo bavuga ngo nta mugabo uruha uyu yarushywe akavuga uriya mugabo ni ukuri yararushye pe ariko ngo umugore yafashe umugabo we ngo yagiye kuryamana n'umupangaje umva sha ngiki kintu abeshya ahubwo we afite nk'abagabo 150 haba harapfuye umuntu umuntu aba yarapfuye kuko ubuyobozi turabuhamagara ntibuze bwaza ntibufate umwanzuro urumva rero iyo umugabo atajya kwigira inama ngo agende ajye guhunga noneho ajya aza nk'umushyitsi kandi ajiwe haba haraguye umuntu bivuze ngo umugabo arasembera cyane rwose cyane kandi n'ubuyobozi bugiramo uruhare ubuyobozi guhera ku isibo kugeza ku murenge ikibazo barakizi baba baranagikemuye nta n'undi muntu wundi uhageze ariko bagumye kugitwara mu kwaha gake gake nk'abagifitemo inyungu kandi bizarangira hano hantu habonetse ikibazo gikomeye usibye kuba uyu mugabo avuga ko ahangayikijwe n'ikibazo cy'umutekano mucye afite umugore nawe avuga ko nawe atabaza ngo bitewe n'umutekano mucye afite narashinze botike nkajya mu mabanki batangira bamubwira yuko ndi indaya yarangiza akaza akankubitiramo muri botike birangira umugabo nyine atangiye kujya nkubitira muri botike ngo ndahasambanira ko ndaroga mbese biba byinshi hari n'igihe yigeze gusohora matera umuntu amubwiye ngo yanyarijeho biba birebire twaha tugura hano twaguze 2014 ngo yarageze ate ninde urabimubwiye ngo bari bagize ba ni umumama ni umudamu hano hepfo Damascene witwa Mama Ange ngo asohora matera nyine ngo banyarizaho muri botike yari irimo se hari harimo akamatera gato ya nyine naryamishaga ha abana kubera ko nari mfite abana babiri kuri iki kibazo cy'ubwumvikane buke hagati y'uyu muryango umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge madamu Marita Uwamugira avuga ko iki kibazo bakizi ndetse cyanashyikirijwe urwego rw'ubugenzacyaha RIB
ngo nibo bakagombye kuba babibazwa. Yes, iki kibazo twarakimenyeshejwe Shyirambere afite ikibazo kijyanye n'amakimbirane n'umugore we, ariko hakazamo n'ibibazo bijyanye no guhohotera. Nacyo kibazo bari bakigejeje ku rwego rwa RIBU, numva aribo bariho bagikurikirana amakuru arambuye bayabaha. Mu gihe abaturanyi bo barimo gutabariza uyu mugabo ngo bitewe n'uko yasemberejwe, bagasaba ko ubuyobozi bwa kagombye kuza bwangu bukabagabanya imitungo bashakanye, ngo mu gihe bitabaye ibyo bakaba bafite impungenge z'uko umwe ashobora kuzica undi. BTN TV mu karere ka Bugesera, Ndindahiro Valence Papi.